Alright, reka twongere tugushimire udasiba kudukurikirana kuri IH TV muri gahunda ya Top 10 Rwandan Hits. Mu mahita atandukanye umunsi twaguteguriye Top 10 Rwandan DJs. Ese ugira uryoherwa n'abari abasore bavamo umuziki n'abakobwa beza cyane babizi. Reka tugushimire kuba koze subscribe ndetse na comment. Acho Top 10 reka tutangire ku mwanya wa 10 tuhasanga umu DJ hano mu Rwanda n'umubica bigacika ni DJ Anita Pendo. Anita Pendo umukobwa ngo wirwanyeho cyangwa se uri umubyeyi wirwanyeho. Right? Reka nizere ko hagarariye ababyeyi bose bakunda umuziki. Anita Pendo nk'umu fanzi w'umuziki mu marnaud cyatandukanye hirya no mu gihugu ndetse no hanze yacyo. DJ Anita Pendo uzikajya yambuka akajya no hakurya men mu baturanye mu basajya ngo yagezeyo bamanika babo kubakavuga ati DJ Anita Pendo akaza neza hano iwacu. Reka twishimire ngira ngo uramubona ko ari ku mwanya wa 10 araryoshye cyane ndamureba nk'ikumbi iminwa kuri FM hari kuri Magic FM niho aherereye DJ Anita Pendo natwe natwatumufite kuri DJ kuri IHA TV. Yo, ku mwanya wa 10 rero twahasanze Anita Pendo. Reka twishimire kuba kuze subscribe kugira ngo ama top 10 nkaya ntaka gucika no kuri IHA TV. Ku mwanya wa 10 rero ni Anita Pendo, muramubona ko bari mu bikoresho n'agakoresho arimo avanga avuga ati ndabahereza mwishime. Ntidutinda twebwe abamukurikira mu ryoherwa, ariko reka tugere ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9 turasanga umu DJ nawe umukobwa uri gukora akazi cyane gakomeye ni DJ Fabiola. You know? Muramona ko ari umwari utamwaye udafite impinduka yindi, dore ntare y'imirari ntavuga imirarwe ni impinga idatembera tengurwa n'imivu. Tumusaze ku mwanya wa 9 rero mu ba DJ bavangira abanyarwanda umuziki bakanyurwa kandi bakishima. DJ, yo man. Hanyuma rero ku mwanya wa 9 uyu mukobwa witwa Fabiola, abantu baryoherwa n'umuziki ajya bahereza mu bihe bitandukanye. Reka mwishimire kuba mumubona, muramona ko aba yambaye neza cyane, tubona turi sexy hagiye kubavuga. Yes, ni nk'uko kose Fabiola, peace up my girl, ndabizi kuri mu bikora cyane kana amahoro y'Imana akomeza kubeho. Ku mwanya wa 9 niho Fabiola afatiye ibirindiro, tukaba turi kuri IHA TV live again, your boy Brian. Reka twishimire ko dukoze subscribe. Subscribe rero yikoze ikwemera kugihora ubona gahunda zacu nk'izi ngizi. Ku mwanya wa 9 twari turi kuri DJ Fabiola. Alright, reka twongere tugere kuri gahunda yo ku mwanya wa 8 mu ba Top 10 Rwandan DJ. Tuhasanga umu DJ witwa DJ Ila. DJ Ila ni umukobwa urimo ubikora neza cyane hano mu Rwanda, arimo arashwanyaguza ibintu bigashwanyagurika, you know, arimo batera ibyishimo bikomeye cyane mu kubavangira umuziki mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no marnaud show atandukanye. Akaba ari umukobwa uzwi cyane hano muri Kigali, abantu bakunda gusohokera muri boite. DJ Ila akorera amakazi kose. Reka tubashimire kandi mubitugaragarize muri comments ndetse hano kuri IHA TV. Mwumva ko IHA nka DJ na IHA TV simultaneous tuvuge ikisu ngo fashe. Yes, reka tubashimire ni wa musore wanyu Brian John mageze iki cyegeranyo kandi twabakoreye cyiza cyane. Ku mwanya wa 8 aho twasanze umukobwa wacu witwa DJ IHA. We wakoze subscribe, don't go far away. Yo, reka dukomeze tubabwire ko DJ IHA arimo akora akazi hirya no hino hatandukanye ngira ngo abantu bishimira umuziki abagezaho. Mwese reka tubabwire ngo amahoro y'Imana nabe kuri mwebwe. Hano yari arimo areba avuga ati reka ndebe controlling, ndebe buri kimwe cyose. Yo, nta kujya kure. Ku mwanya wa 7 tuhasanze umu DJ nawe uri mu bikora muri iki gihe ni umusore witwa Selector Fab. Selector Fab rero akaba ari umusore ubu ngubu urimo ubarizwa muri studio hari za Magic FM. Buriya niwumva Magic FM ukaba uri kumva umuziki wa Selector Fab uzavuga uti kabisa uyu ni wa musore urimo nkorera umuti. Akaba ari umusore ukiri muto itotewe mutema amatama yombi, ariko ntabwo bimubuza gukora akazi professionally. Yo, DJ Fa, DJ Selector Fab hari kuri Magic FM, twebwe turi kuri IHA TV. Yo, amahoro y'Imana kuri Selector Fab rero. Akaba ari umusore uri gukora akazi kose hano mu Rwanda akaryohereza abantu by'umwihariko abantu mukurikirana Magic FM ndetse n'abantu bakunda gusohoka, nzi ko abaryohereza kandi nanjye iyo nagiye aho avangira umuziki mpava nanyuzwe. Muramubona rero arimo agenda agenzura avuga ati reka ndebe ko buri kimwe cyose kiri kugera ku bakunzi banjye neza cyane. Ni Brian John kuri mikoza IHA TV, akaba afitanye isano n'umuhanzi witwa Buravan cyangwa se Burabyo, umwe mu basore bari gukora umuziki. Alright, reka dukomeze ku mwanya wa 6 turasanga umu DJ witwa DJ Raymond. DJ Raymond rero akaba ari umu DJ nawe ubarizwa hano muri 1K. Yumvise 1K
ugabazi ahantu gusohokera asobanutse bahita bahumva neza cyane. DJ Raymond abari hari avuga ati reka mbahereza umuziki twirira ubuzima buryo ubuzima ngo ni gutoya. Nawe numwe abantu babimenye aravuga ati reka ndyohereza abantu mu gihe nkiriho kugira ngo nibura nzasigura urwibutso hano ku isi. Raymond peace amanike hanyuma reka tubabwire ko ari umuDJ uri ku mwanya wa gatandatu. Mwanya wa gatandatu muri top 10 Rwandan DJs mu bantu bavanga umuziki bakaryohereza abantu. Muramubona hari akumicyo nk'ikirere kabisa Raymond ayavuye mu kazi buriya nawe yiyitaho agahita avuga ati reka nishyire ku myako nanjye ndi bantu mpagarara banamfotora agafoto. Yo muramubona ari mu kazi muri 1K. Reka tubashimire mwebwe mwese abakunda kujyayo ariko dushimire cyane mwebwe mwahisemo kudukurikira mukora subscribe kuri channel yacu. DJ Raymond reka abaryohereza umuziki mwese babwire ngo yeah man ni ukuryoshya gusa ni ukuryoshya. Yo reka dukomeze rero kuri top 5 kwinjiye muri top 5. Mwanya wa top 5 turasanga umu DJ nawe hano mu Rwanda urimo bikora n'umusore witwa DJ Renzo muri yamwumva cyane mu muziki utandukanye akaba ari n'umuririmbyi burya n'umuhanzi kuno umusore w'umuhanzi ufite impano yo kuririmba muramuzi cyane mu ndirimbo yitwa Bombe ari kumwe na MC Fia Peter. Amahoro y'Imana kuri aba basore bombi dore ko hano showbiz nyarwanda bayicigatiye ngo barayifite ariko ngaramutsa gufasha Renzo ku muziki muramona imbere ya public arimo ababwira ati ndashaka kubona amaboko yanyu hejuru nkuko nanjye nishimye namwe mwishime. Hano ari kuri machine arimo aravanga avuga ati baturage namwe mbumvisha uburyohe bwa muzika yiwacu. Yo hano iwacu rero twari dufite aba DJ ariko umunsi twabahitiyemo 10 ba mbere barimo bakora akazi muramubona hano DJ Renzo abari mabwira rubanda avuga ati muri kwapi muri kwa kufanya kazi yo tu dance yo ati tubyine. DJ Renzo rero akaba yaje ku mwanya wa gatanu hano mu Rwanda mu ba DJ bari gukora akazi gakomeye cyane. Twebwe hano turi kuri IHA TV tunabashimira ko mukomeza kudukurikira kandi nawe wahisemo gukora subscribe ni intambwe ikomeye. Ya ku mwanya wa kane inshuti zacu ku mwanya wa kane twasanga umusore witwa DJ Toxic. Uyu nguyu nawe reka mabwire ko ari umusore kuva za Gisenyi agenda avanga umuziki abahereza mu tubyiniro twabara banyeganyeza barabyina barabyina abonye bamaze gukuramo udupira arababwira ati reka nanjye nzamuke mfate KJL nyifate bugwate. Akaba agira show yitwa reka turye show ijya ibera muri Kigali Arena. Ni umusore rero ngira nk'uko mubibona araryohewe kandi nawe araryoshye nawe ubwe muri we hari abamureba bakikomba iminwa you know. DJ Toxic kandi in Rwanda arabafite nubwo arimo araza neza cyane kuba ari umusore ufite n'umucyo by the way burya ntawabitindaho ariko ni ibintu by'agaciro gakomeye abari mu bikoresha arimo akora akazi kose. DJ Toxic ya DJ Toxic rero akaba arimo akora akazi cyane ku mwanya wa kane hano mu Rwanda mu ba DJ bari kurasa bari kubica bigacika bari kuryohereza abantu abantu basohokera muri boîte DJ Toxic ajya kubitira umuziki reka mabwire ngo ibihe byiza kuri mwese. Ku mwanya wa gatatu ntabwo dutinda uyu munsi turaza ku mwanya wa gatatu tuhasanga umu DJ witwa Mira Mr. Boss cyangwa The Boss umwite kushaka ariko uyu nguni DJ Mira. DJ Mira rero akaba ari umugabo w'umujetra dore ko afite n'urugo arubatse afite abana baravuga bati papa duha umuziki ndetse we n'umutambukanyi we reka tubabwire ngo ibihe byiza cyane ku bantu bakunda umuziki by'umwihariko DJ Mira abagezaho akaba n'umuhanzi uyu munsi akaba afite indirimbo yitwa Bell you know aho yafatanyije na Up and Boys ndetse na Peace ni indirimbo nziza cyane irimo ikora akazi ifite video isa neza reka namubwire ko yakoze akazi keza by the way. DJ Mira you did what you're supposed to do man. Ya wakoze icyo wari ukwiye gukora abakunzi bawe haba muri DJ style ndetse no mu ndirimbo nzi ko baryohewe. Hano turi kuri IHA TV twebwe twakoze akazi kacu kandi namwe muzatubwira uko mubyumva muri comment biremewe mutuganirire. Ku mwanya wa gatatu twasanze DJ Mira umugabo utikoraho urimo ha abantu akazi n'umuziki uryoshye. Ku mwanya wa kabiri aha cha DJ Marnaud in Rwanda. Yo DJ Marnaud akaba ari umusore nawe urimo ukora akazi gakomeye cyane mu gutanga umusanzu wo mu kubaka industry hano mu Rwanda. Ku mwanya wa kabiri akaba ari umusore nawe muramubona gufasha Marnaud amahoro y'Imana we kuri wowe musore mwiza kandi musore wacu reka tugushimire ko wahisemo neza kuryoherwa n'umuziki ukanoha abantu ngo nabo baryoherwe. Yo Yone DJ Mano ku mwanya wa kabiri hano muri top 10 Rwandan DJs ku mwanya wa kabiri akaba yabafashe noneho ngo yabafashe you know ku mwanya wa kabiri hano kuri IHA TV reka tugushimire ko mukomeje kudukurikira. Gahunda nta yindi ni subscribe share and comment kandi comment zanyu ziradufasha kuko nizo duheraho tubakorera ibyo mwifuza ko tubagezaho. Ushaka ko tukugezaho iriya top 10 mu biki
uyu ngumu muramubona imbere hano muri arena Kigali arena nibo baza kamaro kiri anyubako dia my friend ni woni marnaud ku mwanya wa mbere yeah top 10 number 1 DJ bissosso umusaza ushaje ariko atari mu mutwe you know ntabwo ari umusaza byo mu mutwe n'umusaza mugakino kuko abenshi yababereye intangarugero uyu ni DJ bissosso umushinga ntaye kuva hakurya hari mu baturanyi b'abavandimwe hana bari ku mico avuga ati gucya ko ni nk'indwara kuri we yaba kurwara yaba gucya bitera indwara DJ bissosso aba yibera mu bitaro you know aracyeye kandi meze neza muramubona mu kazi kose ku mwanya wa mbere hano mu Rwanda ndabizi ko benshi twahuza ariko namwe tutahuza ntabwo ari itangaza buri wese agira uwo umuryohereza ariko ku bushakashatsi bwa IHA TV n'ubusesenguzi bwayo yasanze uyu musore ari ukwiriye kuza ku mwanya wa mbere you know ese wowe urabyumva gute dukubite comment hariya hasi cyane turazisoma kandi tuziha agaciro ku mwanya wa mbere hano muri top 10 Rwandan DJs kwasanze umusore twa bissosso reka tunabashimire tugere ku musozo n'umusore wanyu Brian John tubashimire ko mwakurikiye IHA TV subscribe and share Take a